Ikaze kuri RN TV, Rwanda Nordic TV, ni televiziyo ikorera mu majyaruguru y'i Burayi. Njye muri kumwe nitwa Gatete Olivier, imbere yanjye murahabona umutumirwa, ngira ngo aratangira bibwira mu buryo burambuye, uri we, aho uba, imbugankoranyambaga ukoresha. Ya, ijambo ni ryawe. Urakoze Bwana Gatete, njyewe nitwa Jean-Marie Vianney Minani. Ndi umudage w'umunyarwanda, ndi umunyarwanda w'umudage, ubwo byose umuntu ashobora kubifata kuko ufite nationalite y'abadage, ariko ndi umunyarwanda ku buryo bw'umwimerere. Bo maze hano mu Budage imyaka cumi ni icumi, hari n'indi myaka ibiri namaze mu Buholandi. Bo ndubatse, mfite umugore n'abana bane. Bo nize amashuri abanza n'ayisumbuye mu gihugu cy'u Rwanda na kaminuza muri Universite y'u Rwanda I Butare, nkarangiza mfite icyiciro cya kaminuza, ni ukuvuga bachelor degree muri environmental science, ariko ni chemistry ariko iri applied kuri environmental science. Hanyuma nza kuza gukora masters mu Buholandi, aho nakomeje ibijyanye na environmental science and technology, donc makora masters. Nakoze cyane cyane ku bintu bijyanye na technology zijyanye no gusukura amazi, cyane cyane mu bintu bya sanitation. Bo ni umuyobozi w'ishyaka ryitwa Isangano. Isangano akaba ari ishyaka donc ry'abantu bo hagati, ni ukuvuga centriste, niyo principe twihaye yo kugenderaho. Bo ikindi wenda wamenya, mu gihugu cy'u Rwanda mvuka mu cyahoze ari komine Mugina, ni ukuvuga ubungubu ni mu ntara ya Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ntuye ku Gisozi, mu mujyi wa Kigali, niho mfite inzu. Voilà. Donc sizi ikindi wenda waba wifuza ko nabwira abatwumva. Imbuga nkoranyambaga nkunda gukoresha Twitter, nkakunda no gukoresha Facebook na YouTube channel. Hari YouTube channel ifite yitwa Ijwi rya Demokarasi, ariko nsa n'umaze iminsi ntayikoresha kubera ko ndaza kukubwira impamvu wenda yayo ko nasaza abanyarwanda bo hanze nta demokarasi bumva cyangwa se badakeneye kwigishwa demokarasi. Mba mbihagaritse ndavuga nti wari ibi bindi umuntu yaba akora kugira ngo arebe ko yabajijura, bitari ibyo kubigisha demokarasi, kuko demokarasi biracyari kure nk'ukwezi, ni ko umuntu ko mu kinyarwanda tubivuga. Ikindi rero waba wifuza ko naza kugusobanurira, naza kuza kukigeraho bitewe n'ikibazo wabaza. Yes, bakunzi ba RN TV rero turaza kuganira na Minani Jean-Marie Vianney birambuye, ababwire ibijyanye n'ishyaka rye, ababwire ibijyanye n'uburyo akoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ariko nagira ngo ntangire mbaza Minani, ngira ngo ukoresha amazina yawe asanzwe y'umwimerere kuri Facebook, ndi mu bakurikira inyandiko wandika, ndi mu bakurikira mu bintu bitandukanye platform ukoresha. Ngira ngo mu bihe byashize abanyarwanda bamwe bagukurikira kuri Facebook n'ahandi babonye inyandiko wakoze wandika uvuga uti ngiye kumanuka, ngiye gutaha mu Rwanda. N'inyandiko wanditse usaba perezida wa repubulika imbabazi, uvuga uti ndasaba imbabazi, ndagira ngo numva nanjye hari umusanzu natanga uza mu kubaka igihugu. Turaza kubiganiraho birambuye. Rero Minani, ikibazo nagira ngo nkubaze, urwandiko wanditse uvuga uti ndasaba perezida wa repubulika imbabazi, imbabazi niba atari ibanga warazihawe cyangwa wazitegereje, byaba bimeze gute? Bo mbere na mbere ndabanza guhamya ko urwo rwandiko ari jye warwanditse, yaba ari urwo nacishije kuri Facebook, yaba urwo nacishije kuri Twitter nsaba nyakubahwa perezida wa repubulika imbabazi, nabyo ndaza kuzakubigarukaho. Icyo nabaza kukubwira kimwe ni uko navuga ko maze imyaka cumi n'ibiri navuga we yambere imfabusa ku ruhande rumwe. Hari icyo nabashije kwigamo, hari icyo nabashije kubona ntari nzi,
mu byo bindi abantu batekereza mu byitwa opposition cyangwa se mu byitwa ngo batavuga rumwe n'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se n'ubutegetsi bwo mu Rwanda hari cyo nizeho ariko ku rundi ruhande navuga ko n'imyaka mbere ipfa busa kuko hari byinshi nakagombye kuba narakomeje mu murongo narindimo ngafasha igihugu donc ya mbere ipfa busa niko nabivuga bo icya mbere nasohotse mu Rwanda umwaka wa 2010 2010 nsohoka ufite nari impunze sase vrai ntabwo nasohotse nk'umuntu uje kwitembera cyangwa se uje kwiga ariko nzakuza guhura n'amahirwe n'ubundi nari narateguye mbere yo kwiga biza bihurirana nuko umwaka wa 2010 rero icyatumye mpunga we narekana cyo gusobanure hano navuga ko ari nk'ikintu cy'urwikekwe cyo kumva kuko nahunze ndi muri mu muryango wa FPR Inkotanyi nari umuyobozi chairman aho nari ntuye bo nakoraga akazi nk'abandi bakadiri bose navuye muri universite gukora akazi abandi bakadiri bose ngerageza kushishikariza abanyarwanda ibyiza by'umuryango gahunda z'umuryango gahunda za leta donc naho nari ndi mu kazi navuga ko ntabwo nari mfite akazi kabi nari umuofficer n'ubwo nari umukozi umwe expert mu bintu bijyanye na environmental impact assessment mu kigo cya RDB Rwanda Development Board navuga ko ntabwo karakazi politique ibya politique nari maze nk'imyaka nk'ibiri ntabirimo directement donc ndi mu prepare abakadere ku rwego rw'umuryango mu rwego rwaho nari ntuye ariko ibya politique nabyo nashobora kuzakomeza nkabyinjiramo nkabisubiramo donc abanaba nange umuyobozi yaba wa karere yaba se ari w'intara yaba se ari umudepite yaba se ari iki ibyo byose mu Rwanda hari poste nyinshi umuntu ashobora kuba yajya mu bitewe na experience izi n'izi cyangwa se n'ubushobozi ubuntu bamubonaho noneho naje kuza kugira ikibazo cy'uko hari abantu hagati yacu burya hari abantu hanuguruntu bagenda bakajya kuvuga amagambo bakajya kuregana mu bintu bitanafatika donc hari abantu bajyaga kuncacariza hejuru muri secretariat ya RPF ngo ni umuntu uri ajandubure umaze gukoresha inama za RPF ndetse no gukoresha inama z'abantu barwanya leta biga muri universite ba donc barangije muri universite y'u Rwanda cyangwa se bahiga noneho icyo kintu kirampreoccupa cyane numva atari ikintu nakerera cyangwa se ari ikintu naminimiza noneho ntangira gutekereza ndavuga ni kakabaye ubu ngubu nyine ngo ikizakurikiraho ubwo cyakugira gute ofet aho ngaho niho nta nabashije kutareba kure kuko nagombaga kujya muri secretariat general nkisobanura abo bishinzwe nkababwira ko ibyo bintu bavuga rukumbeshyera cyangwa se nabo bakagerageza gushakisha amakuru kuko ibyo byose igihugu kiba gifite ukuntu kibona amakuru ubwo byabaye ngombwa ko fata famiye n'abana n'umugore kugira nayo ifite n'amafaranga rwose atari bagereranyije mu kigero hanyuma turadufata tike y'indege tururira twurira i Kampala muri Uganda tuza hano mu Burayi ubwo rero tuza hano mu Burayi byahuranye no kujya kwiga noneho mbona opportunity yo kujya kwiga ndavuga nawe ntabwo nayitesha mitajya gukora masters mu Buholandi maze gukora masters mu Buholandi imyaka ibiri ubwo madamu yari muri procedure de demande d'asile gusaba ubuhungiro nsanga ntibiratungana neza noneho nanjye bitankomerezaho muri procedure ya demande d'asile nge rero nzakuza gukubitana n'ikintu ni nacyo kintu cya confuse abantu hano muri opposition bakavuga ngo Minani Jean atumwe na RPF barayibeshyera bazayibeshyera ibindi vraiment ibyo ntabyo yandumye niba banambonaga ko wenda nitwara nk'uko RPF ariko bahibeshyera kuko RPF nta mission igize impa hanze ngo nze kudurumbanya kuko nta n'icyo umuntu adurumbanya gihari niko nge nabivuga nuko noneho ubwo ndaza ngeze ngarutse donc maze kwiga masters nayize amezi 18 banyongeraho ukwezi kumwe ko gukora research na research twayikoraga amezi 6 ariko ngewe ntuza paper yanjye bari bayishimye research nari nakoze barayishima ku buryo yabaye published kuri ntuza muri za journal scientific ubwo bari banampaye gukora icyiciro cya gatatu cya no kuvuga gukora PhD nayo nari mfite admission ari mu Morale nubwo rero nza kuza kugaragara kuri liste y'abantu 25 donc babaye passport zabo zabaye revoked ni ukuvuga zateshwa agaciro
ya hari babantu bibikonyuzwa cyane ahubwo byaranantangaje kubona amfatwa muri iyo muri urwo rwego kuko numvaga nari mu rwego rumwe n'aba numvaga nari mu rwego rumwe n'aba Kayumba n'aba Karegeya n'abandi bose nuko ubwo bo ndavuga noke ubwo nuko nguko bigenze donc ba mbaye umwe mu bawupuza ba leta y'u Rwanda nuko biri ku rwego rwo hejuru cyane numva nanyegize ubwoba ndikanga ariko nkajya nshakisha ikintu kidasanzwe apari yo guhunga no kuva mu gihugu wenda ntabivuze nkajya nshakisha ikintu nabo narakoze kidasanzwe rwose cy'icyaha cyatuma njya kuri liste imeze gutyo akibura akiburaho ariko nkavuga nti ngo kubera ko nanone nageze hanze reka nigumire hanze nubwo ubwo rero naho ngaho byaje no gukomereza nyine nshinga ishyaka njya mu murongo wo kurwanya leta wo kurwanya ubutegetsi wo kuvuga nabi igihugu kuvuga nabi perezida wa repubulika byinshi nagendaga nandika kuri Facebook mwarayibonaga byinshi navuga kuri YouTube byinshi natumirwaga mu biganiro donc apa atari ukuvuga ko nyobewe wenda n'ukuri cyangwa se la realite que certaine donc iri mu Rwanda n'uburyo FPR ikora se cyangwa se n'uburyo perezida repubulika nawe akora cyangwa se ateye ni kugira ngo jistoma ngerageze gufata icyicaro cyangwa se kwiyepoza muri iyo icyo cyitwa opposition ibintu nk'ibi donc aho rero niho nagira ngo mbanze ngusobanurire iyo myaka yabaye imyaka y'ipangihe kuko rwose ejo bundi noneho nibwo naje kuza gusa n'usubiza amaso inyuma noneho ndatekereza ndavuga ariko se hari ikintu kimwe cyatumye nsubiza navuga wenda ubwenge ku gihe n'ahantu abantu batangiye kujya bavuga ngo abatutsi ngo donc 94 ngo interahamwe ngo zari zashingiwe Uganda ngo zishingwa na RPF ngo zigamije kwica abatutsi navuga nti ibyo bintu noneho birarenze donc wakomeza mu rugero rumeze wakomeza mu rungu umwe n'aba bantu kijyaba ari ikibazo cyane donc icyo kintu kimwe cyahise kintera kongera kwitekerezaho ikindi cya kabiri ni ukubona uroni no ntambara ya M23 iri muri Congo abantu bamwe bakavuga ngo bakishimiye ukabona bishimiye ku mbuga nkoranyambaga ko nka Congo yagateye u Rwanda yagateye u Rwanda none icyo kintu nacyo cyarongeye kirambirwa ati ariko ukwiye kongera ku you have to review intuza terms of reference banamo n'aba bantu kuko ntabwo muhuje njyewe nibwo natangiye kuvuga nti no comment se fait-il umuntu w'umunyarwanda yifuza igihugu cye cy'u Rwanda igihugu cye kavukira igihugu cye cyamubyaye cyamwibarutse akakifuriza ko cyashyira icyo gihugu kindi kikagitsinda yes nibwo natangiye kuvuga nti no sanu papa ibi bintu ntabwo nakomeza muri uyu murongo noneho bien sûr ntekereza nsubije amaso inyuma ibyo nagiye mvuga byose nze by'igihugu mvuga nabi perezida wa repubulika ndavuga nti bonja ndarugereta ndavuga nti reka ntangire procedure zo kongera kugaruka mu murongo procedure zo kugaruka mu murongo nta zindi icyambere umuntu aheraho burya ubanza ukamenya ikosa wakoze ukanarisabira n'imbabazi donko njyewe ikosa nakoze vurema ndaryemera nzanakomeza kurisaba imbabazi nisubira ningera no mu Rwanda umunsi wa mbere nzagera mu Rwanda nzarisabira imbabazi haba ari ku kibuga cy'indege haba ari hehe abanyarwanda bose noneho ndi no ku butaka bw'u Rwanda atari ukuvuga ngo kugera ku butaka bw'Ubudage cyangwa se hano mu Burayi ubyumve kabisa ko ni ibintu byamvuye ku mutima kandi bimbabaje kuko hari ibyo natumye wenda bisubira inyuma wenda nubwo byaba bike cyane ariko kuko n'ubundi kurwanya RPF ni nko gufata ntuzi ugakubita ku kintu gikomeye RPF irakomeye na perezida Kagame arakomeye perezida Kagame ni umutegetsi njye ubushize hari abantu nabwiraga ni jeni ni umujeni kuko ntabwo abantu nka Kagame ari abantu bakunze kuboneka mu bantu basanzwe gutya ni muhazovuga undi nkawe azashobora gushyira imyaka myinshi cyane kuko abantu nkabandi baba ari inike turaza kuza kubigarukaho kuko ntabwo namurwanyaga ari ukuvuga ko njyewe ko afite ikintu asumbije abanyarwanda kinini kubera ko urabona ukuntu yarwanye urugamba rwa 90 kugeza 94 kugeza igihugu kibohotse kugeza n'ubwo ndetse n'uyu munsi wa none
kugira ngo ashyire igihugu ku murongo abanyarwanda bwo kuba igihugu cy'u Rwanda cyo kuba cyarasibanganye ku ikarita kuko mu bihugu byagize genocide urabona habayeho genocide y'abajuifu abaho y'abarumeni abaho ni y'abatutsi mu Rwanda nizo genocide zizwi ku isi sebewe kuba rero icyo gihugu gito cyane kandi gikenye cyo muri Afurika cyarabayemo ibintu nk'ibyo ubu ngubu kikwangira kikagaruka ku murongo kikiyuburura niko navuga kikaba kiri ku murongo mwiza kiruta ibihugu bitigeze bigira genocide mu karere kikaba kiridinga donc ni ibintu burya bikomoka ku muntu ufite une vision abantu bose twese turavuga ngo twayobora igihugu wakiyobora ariko ntabwo wakiyobora nawe ntabwo byoroshye Jean-Marie rero abantu bagukurikira ku mbuga nkoranyambaga nka Facebook narangiye nkanjye ubwanjye narasomye mbona ko hahise habaho kukwataka watutswe n'abitwa ba Padri Nahimana ba Jean Paul ba Kayumba Rugema n'abandi batandukanye narabibonye bagutuka bakanazana n'ibintu bya kera bakanazana n'ibintu bisa nkaho ari amabanga cyangwa ibiganiro wigeze kugirana nabo mu gihe mwari mukiri mucyumva ibintu kimwe mu gihe cyo kuvuga ngo muri opposition wowe wabifashe ute bo ibyo ngibyo ibyo bazana byose niyo bazana ibyahehe na hehe byose byose no kubishyira mu gukurira mu kintu kimwe cyo kuvuga ngo imyaka yanjye namaranye nabo imyaka namaze ntavuga neza u Rwanda ntavuga neza perezida wa repubulika ntavuga neza RPF n'impfabusa ubyo ngibyo n'impfabusa ni zero no kubikora na zero ikintu cyose kubye na zero ngapo gihinduka zero gihinduka ukunda no kubita ngo babwenge buke ntibwabwenge bucagase bucagase ushobora kwibaza uti se ni bucya kugera kuye ni kuko iyo bucagase wa bucagase ubundi ubwenge bwagubye kuba bwuzuye impamvu bita gutyo bo ntabwo ubundi normal twe muri science tugira principe yo kogena umusyanize science background yanjye ni science and technology muri science principe yo kwa acknowledging nuza ignorance ubundi tuzi muri siyansi twe tuvuga ko ibintu byose tutabizi donc we don't know ntabwo tuzi kuko dushaka kumenya ariko burya ignorant wa mbere n'utazi ko atazi yes bariya rero babigira babamenya ngo ibintu byose ibaze Nahimana we amaze imyaka irenga itatu yarishe perezida wa repubulika yaramuye urumva yaramwishe kuko yakugira ngo perezida wa repubulika nawe yarapfuye akaba ari kuvuga wenyine rwahuye niwe wamwishe ubwo ngubu sibyo iyo ubona umuntu rero nk'uwo nguwo wakagombye kuba yize ibintu bya teolojiya normalma n'umuntu wakagombye kuba byibura afite donc ayobora intama z'imana mu bijyanye n'ukwemera uretse ko yana devier nta rugo yagombye mu bya politique burya politique ni teoloji bitandukanye gato n'ibyo bya teolojiya yize kuko bya teolojiya ni ukuvuga ko abantu bafite etre supreme aho ngaho bubaha cyangwa se bazajya mu ijuru ibintu nk'ibi naho ibijyanye na ideoloji politique ni ugukemura ibibazo by'abantu bari by'abantu by'abantu by'igihugu none se jama nk'umuntu wowe ushobora kuba warigeze wenda kubona Nahimana sinzi niba mwarigeze guhura amaso ku maso wowe iyo umubonye ntabwo uciye ijambo twarahuye kenshi twahuriye mu bintu bya nouvelle generation twashaka gushinga za coalition twashaka kugira gute wala sinzi wowe iyo umubonye ubona ari umuntu wayobora igihugu koko afite ubwo bushobozi cyangwa iyo politike ye ideoloji ni iki wabwira abantu kuko iyo ugiye kureba yatangiye bwa mbere avuga ko perezida wa repubulika yapfuye avuga ko niba abeshya nibigere iki gihe iki n'iki batarabitangaza atazongera kuvuga atazongera gukoresha imbuga nkoranyambaga nk'aho ibyo bidasanzwe bitarangiye azana pasiporo azana irimbi kuri interineti ibintu biri bidasobanura nk'umuntu we wahuye nawe ubona ari umuntu muzima ufite ubwenge cyangwa ni kubera icyo akora ibintu nk'ibyo byo kuba doko njye ntangazwa ahubwo n'abantu bakijya kuri iriya televiziyo cyangwa se akibeshya
nibo bantangaza kuko ubwe ubwo bwenge wenda bwa kimuntu busanzwe bucagase arabufite bucagase bucagase ariko kuko yo wabwuzuye yakagombye kuba afite niba ari n'umunyapolitike koko cyangwa ashaka kuyobora igihugu n'ukuyobora igihugu cyangwa se kuyobora abantu hari cyo bikindangagaciro burane n'icyo kintu nyakuba perezida wa repubulika yabanjirijeho kubanza kwereka abanyarwanda icyerekezo n'indangagaciro z'abanyarwanda bakwiye kugendera kuko burya iyo ujya kubaka igihugu indangagaciro ni ikintu cya mbere values abanyaburayi n'ubwo dutuyemo bijya gutera imbere nuko byashyizeho values bashyizeho ikintu bita indangagaciro bagenderaho nimo kubona abanyaburayi burya bafite discipline bafite ibintu bya dignity bafite ibintu bya demokarasi ni indangagaciro zabo bashyizeho burya rero n'u Rwanda rero ndi nawoze somaliza ivete donc na vision 2050 muri vision 2050 ikintu cya mbere cy'ingenzi iki giherwaho indangagaciro zashyizweho na umurongo nyakuba perezida Paul Kagame ibyanaha imana rero na byanaha imana ni ibintu bya propaganda donc urumva we ni umuntu ugendera muri propaganda ya gihutu noneho kandi akazanamo n'ikintu cy'ubukecha cyo gushaka kwiba abantu amafaranga akoresheje icyo kintu cyo kubaheza mu cyeregate ngo azabacyura ngo azagira deja urumva ko yari yise perezida w'Republika kugira ngo wenda atazarinda arundukata niswe iryo zina nta kuntu umuntu nta na hamwe reka nguhe urugero nk'abapalestini n'uzwi abapalestini bafite igihugu ariko badafite institution ni ukuvuga government abapalestini nta perezida wa palestina ubaho ufite guverinoma ikore nka kure kwa Imana byanaha Imana yakoze ni ibintu bitabaho ahantu namwe ku isi ya Nyagasani wari wumva umuntu yiyita perezida wa repubulika agashyiraho n'abaminisitiri wa ntu bakamukurikira barya abagore bari muri zoom we akaza aje irimo yinjiriza amafaranga kuri YouTube abandi nabo bagakurikira buriya umuntu wishakira indogezo kuri YouTube ni umuntu wishakira views ibyo kuyobora igihugu oya gatete nawe ntimukajye mugira ngo bitagereranywa nimukajye mugira ngo bitagereranywa nimukajye mushyira abantu mu nzego batarimo naho Imana n'umudugudu ntabwo abasha kuyobora ese ubu niko paruwasi yamunaniye ntiyari padiri se paruwasi ntiyamunaniye nose waba unaniwe paruwasi kuko iyo ashaka no gukomeza ambition politike ntawe uzitaba no muri kiriya gatulika bahamo imyanya kandi imyanya myiza iyo akomeza kugira ambition yari yashobora gukomeza ambition aho yiyemeje kunyura kuvuga muri teolojiya ashobora kuzaba musenyeri akazaba ku musenyeri akaba kardinali akazaba ku kardinali akayobora isaka wa papa kugeza atakomereje aho ngaho ubuze yabonye ko muri politike ariho horoshye cyane cyangwa hatari abantu bo kuyikira kubera ko yize teolojiya akwiye gusubira mu bintu by'ipadiri niba yanabishobora nabyo simbizi kuri ubu by'ipadiri byakomeye si ibyo kuyabara abantu wabishobora ntabwo bishoboka ntabwo byoroshye ngira ngo n'abamukurikira bamwe barabibonye hari kuri bya biganiro bajya bakora hamwe umwe agaragara afite idarapo ry'igihugu ririho ubu ngubu ubundi akagaragara kandi ari premier ministre afite idarapo ryo kwa habyarimana nta murongo bafite na guverinoma bazanye amadarapo abiri ubwo se nibataha umwe abaye premier ministre undi akaba perezida muri primatire hazaba harimo idarapo rya kera ibintu no gutongondo mu frere gatete ntabwo biriya ni namwe no mu bintu nabyo navuze ariko se ubu uyu muntu uzajya ukomeza kumbonana n'aba bantu abantu babwenge bucaga se kuko ubu se ikintu cyo kwiyita perezida wa repubulika mu buhungiro ni wo muvuno yabonye ushobora kurwanya Kagame akamujegeze ihugute ntabwo byoroshye urakoze cyane kwakira ubutumire bwacu Minani Jean Marie nizera ko n'ikindi gihe tuzagukenera kuri RNTV uzaboneka nge mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier nk'abandi mu gihugu cya Denmark mu mujyi wa Copenhagen Jean Marie Minani twari turi kumwe akaba ari mu Budage ariho akorera ibikorwa bye bisanzwe urakoze cyane Jean Marie urakoze cyane nawe Gatete Thank you.